Chantal ari mu nzu uko ndi kumushaka Chantal Chantal Karame Haru gushaka hano Chantal Ntabwo uzi byabaye Ibiki urahura tuje ntabwo uzi yuko Kore kirembe Karame Amakuru yawe bite ko waheze hano waramutse Ni byiza waramutse neza Meze te Ni sawa Shananya meze neza. Biragenda mu rugo bameze neza. Nari be nabo baraho. Pesa buzi byabaye. Ibyiza byabaye. Ntabwo zinkuru ziri guhiswa muri kati. Kagira inguru. Ha, ngo wera yica umuntu. Wera yica umuntu. Kagira inguru. Ngo yisha ndese umwana wanjye. Yisha Rutambi. Rutambi cya kigabo kinini kinda? Uyu nguyu. Agihora iki ubwo? Shananya ntabwo mbizi nuko nabyumvise. Ke? Uko nabyumvise niko njanga nanyo nakubwiye. Iyo nkuru iri kuvugwa nande? Naiva na wanga wako apie. Hanyuma si murambo bawubonye? Yego. Ari polisi yawe yahageze se? Yego ko. Sizigiye kuhashika nayo. Uravugisha ukuri? Cyane. Ye ni nge kureba sha. Ari kugenda. Bret, sikanye. Aku Shanta. Uzi ko mbonye polisi ziri gutembera muri karitsiye. Ariko ubundi ufite ikibazo? Ntakigira abapolisi se badushaka batubaza iki aho usubiye ibintu twakoze ibintu urabona abapolisi bari mwikaritse ninde muntu wundi wababaje kureba kandi reka nkubwire we reka nkubwize ukuri niba udashoboye gufunga uwo munwa wawe ikizakubaho uzakirengeye ntabwo ndi kumwe nawe ariko surambwira umunwa wanjye urabura kureka ngo dushake igisubizo n'ikintu dukora niba dufunga se nge nakubwiye ngo ceceka ufunga umunwa Nimba udashoboye kufunga uriya muntu namwicishije agafundi ndakubwiza ukuri kuzuye ko wowe nzakwicisha najoro urayizi najoro ariko maze kwitoza kwica urumva kwica abantu nta kintu bigutwaye ziba nago nakubwiye yuko kwica atari ikibazo ariko se wajya ngo bigende bite ko ndebe umuntu wawe akubanye umunwa ziba nawe none se urabona ngiye sinigeze nanakubwira kwica uriya muntu ntago ari wamukubise ubuhiri Uvuze ngo ikicinzi namwishe ntari kugutabara nta nisoni nabara sinari kugiye kwica umuntu kene nari nakubwiye kwica umva va mu byiri kwigira byose dore police ziri gutembera no kandi nta bandi bantu bari gushaka urabizi ibintu twakoze ikara mu hano ubwo urumva batagiye kudufunga ashaka kuba ari umuntu wadutanze we uri utwo tugwa murimo kwivugisha ndacyitegereza kugeza imbere ya police cyangwa muri gereza ntago wakongera kubisubiramo ariko gako reka nkubwize ukuri ufite ibibazo No, when have you fit it? Chicheka? Ufungua munwa wawe? Polisi, ntago bikwanditse ku gahanga yuko. Basaza bakagufata. Wishe umuntu byanditse ku gahanga? Ibintu nge na mama nari mubwiye. Uvuze? Mama nari mubwiye. Nese naku twakuca umuntu nge simbivuga. Ariko reka nkubaze muko. Uwe, waba ufite ikibazo mu mutwe. Waba ubara. Cyangwa Ndi kumva ikibazo ufite. Wabyibwiraga mama wawe ufite iki kibazo. None baramutse badufunze mama atazi ikintu twakoze. Reka nkubwize ukuri rero. Uri kunyumva neza? Ndakumva ariko dushaka igisubizo. Ubwo bwa bufite bungana gutyo. Niba udashoboye kunyumva, nzakwica ubundi njye kwirego. Uri kunyumva neza? Uzakurikira uriya mugabo, uzamukurikira. Uzanyica? Yes. Uzanyica. Cyane akundi Shanta wishingikirije iki wikanze iki urumva ari ikivugo kiza kujya urugo wumva ko ugomba kwica abantu ko tugamba uri kwivugisha bakugejeje muri polisi no muri gereza ntago akongera kutuvuga ngira dukora iki nje gukureba ngo dushaka icyo dukora wanyica usi ubuse nyogo kurwazi ko wishe umuntu cicika cicika ahubwo atanatwumva nge nabibwiye mama kwabibwiye sibo sheri wawe ni gute wambwira ngo nyinde genda ndyame ntuze mvuye yaba yaragize undabiganiriza mvuye nago mama yatuvamo mama wasa arashaka ko umwana wafungwa nawe sibo sibo ni sheri nago bisisi nacyo yabiga bakangato sheri buru uramwizeye umva rero hari nka ya nyogokuru none rero reka tuyigurishe itumara kuyigurisha
duhite tujye Kigali tujye mu mugi ako shaka gushaka akazi warasize aya mukecuru yekunure surabona turi bubigitse gute nese nyugukora urambwa kinkigiye naye ndi muhitamo dufiti naye ndi muhitamo urumva biro gukundira ariko subitse kibazo kanyamura mwana urakabandi ubwo nyugukuru wawe arabona usoye nka mu kiraro uyijyanye aravuga kuyijyanye nago nayishorera rebe umva ubucucu kagira nyine turashaka ukuntu tuyigurisha nabimenye nakubwiye ngo turagurisha inka hanyuma tujye mu mugi ibindi rero uri kungira nago bise ako se shanta none se turagenda tujye nge sindarenga hano turagenda tujye yenshinze nimba udashoboye kunyumva wigumira hanga kuko jyewe ugira ngo nge niteguye kujya muri gereza ha se umugi worahaze sindarenga hano turaje mu mugi he none uri kumva gereza ariyo yoroshye Dorena abamuhambye musaza rage ari bagiranye kuse undi isuye musaza koko bamuhoye urazizi kiko ukuntu twasangiye gukagwa no haro akubwira ukuntu yari yarangaye musaza baramuhe mu kiri twari oya n'ubwo yabanaga mu kayiko kubanaga n'abaturage twasangiye musaza rwose baramuhoye cyane oya ukuntu twabanye neza ukuntu twasangiraga n'agaragara ari ku musaza oya unaje musaza bamuhe kiko mu byukuri musaza pe Nsinyuguko nago giye ibintu byananjuro mbishaka nago nafata najuro giye kintu nshaka nikundira nago ngunda kwahira ndashaka kujya kuragira inka mu kamande nyugo oya nago nange bishaka nago nakwemerera kujya kuyiragira mu epiria mu kamande taza kubura Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Mukecuru namutetseho umutwe ariko ntago ari kunyumva turabigenza gute koko se ubudukore iki mva naye yatangiye kwabirogera yabimenye ako reka nkubwire reka inka tuyitware ninjoro yasinziriye wabuzwa naryama mukecuru wawe narakubwiye uburishi bwawe none se reka nshime yuko inka tuyibye ninjoro tukayigurisha none ko imodoka zijya mu mugi zigenda saa kumi n'igice turagenda niyahehe mva ngo rwo tujye kubigenza wowe tujye gushaka umukiriya none sibyo tubimubwire none ninjoro turayiba tuyimushyire reba hari za modoka zijye zipakira ibitoki zigiye i Kigali zishyika i Kigali mu rukerera turagenda tubasabe lifuti tubabeshye ko tugiye kurwaza umuntu kwa muganga ntabwo bari buyitwime uwe n'ubwoba bwawe kwizere nyizera aho noneho ntabwo bafite nyizera pe umva ingabo y'umugore iragushora ntigukura ntago nakwiza wantaba mu nama ntago mbikora we nyizera aho kugira tujye muri gereza nge twakora buri kimwe cyose gishoboka urantaba mu nama ndagutabamo mwoba hasumva ndi kugukinisha
none se ko nshimye ngiye kugurisha inka ya mukecuru nubwo ntazi ko biri bukonde wowe nta mpamba wakuri wanyu wacuse nazana iki akuzaba gacucu ugeze byari ako nibutse ikintu hari agasanduku mama ajya ntuma kubikamo ibiceri yo mbigabuye ndumva nagaterura si wumva noneho ubaye umukobwa wanjye umva kuva wabera nubwa mbere wavuga ijambo rizima gusa ntago nzi kukamena ni wowe bandi nzakakuzanira ukamena none se urabyumva nyine kunyisi bandi ntakundi nyine uzakazana nawe wabishobora nyine ntago nashobora kubimena ariko uko nyine reka dufate icyo cyemezo tugenda cyo gushakisha umukiriya kugira ngo nyine tuze gutwara inka n'injuro twabonye n'uyitwa twageze hasi se ni akaritsiye bakujyaga n'ubona ni iyi ngiyi ariko rero hari ikintu harimo kumva neza umuturage yabura gutya akabuza amaso cya mbere cyo hari umuntu mubi yenda ngo yaba hari byaze kindi nta birego twari tumufite nk'abapolisi yenda ngo ntibyaba byatumye acika yenda akaba ariyo mpamvu yabuze hari ikintu atangiye kumva kubera ko ntabwo numva ko byaba ari uruhurirane ahubwo ndakeka umuturage ashobora kuba yishwe ashobora kuba yishwe kuko ni wa muturage yahamagaye ambwira ko hari umurambo babonye kandi uwo murambo babonye ni umuntu bazi usanzwe utuye muri karitsiye byari byo byose ndumva twagera tukareba rwose uwo muturage na fandi twohereje kuri tele nta makuru amufite y'uko yenda yaba yari afite imyitwarire idahwitse yenda akaba ari cyo yaba yazi bikaba yari umuturage usanzwe wo mu gakaritsiye umuturage niwe wahamagaye kuri polisi atwumvisha ko atubwira ko uwo muntu yapfuye kandi bigaragare ko bamwishe bakamutaba ahantu ubwo rero uwo muntu we yaduhaye amakuru atubwira ko yabonye uwo murambo n'ubu ngubu awuriho ubu tugiye kugenda turiba uwo murambo ahantu uri kuko niyo karitsiye n'ubundi basanzwe bamuzi dushyikeyo uriya makuru mazima turayafite kuri tele nibwo tubamenye byinshi wamuhamagara se ubundi se sinumva telefone isona urabona nimero yanjye halo wewe wewe deni ko twari dushyitse muri akaritsiye se mushyitse kuri ka gapangu gatukura karimo igiti kirekire mukomeze ku ruhande mpita mubona umuhanda umanuka ariwo mumanukamo murabona abantu benshi oke reka tubashyike ntacyo hano imbere Chanta ndakabuze. Uvuze ngo ndakabuze. Ngo nta n'isoni ufite uje kunekaho umutwe.